ndabona umukunzi ndabona umuntu uze sinyari twashizemo ya code kuri satellite za Ruda umukunzi wacu umuruda wacu tumubona mbere n'udushigikiye n'utadushigikiye tumubona mbere tuvugana n'umuntu muri make tumuyoka tumureba satellite zimusikana nahahagaze nibyo afite byose byakenyereyeho byose tuba tubibona muri Ruda tuba twe nitwikoraho GPS satellite mu kirere ku butaka mu buvumo mu mazu hose mu miji mu mashamba mu byaro hose no mu mirwa mu bihugu no ku migabane byose byose turakwakwanya birumvikana abantu bose b'ingeri zitandukanye bize n'abatarize bose tuba tubayoka satellite hafi birumvikana twe abaruda n'abaruda kazi twashoye mu ikoranabuhanga satellite za Ruda haba mu itumanaho ryo mu kirere mu butaka mu buvumo kuri satellite byose byose tuba tubifite rero katwakira umuntu tubonye atugezeho muri iki kiganiro alo alo yemwe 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 mwiriwe neza mukomere cyane turaho mumeze mute mwebwe natwe tumeze neza nizere ko muhari muhabaye natwe turahari turahabaye abaruda n'abaruda East African community na Africa no ku isi yose karu birumvikana kandi karanagaragara ku mugaragaro mu Rwanda yego ni umukunzi wanyu yego nari mbahamagaye afite noneho arasinda yagiye hepfo na muheruse kumwe mu masoso mezi yahose ku nkoranyambaga kigaragara rwose nari narahebe uko byaje oya mbamari mbazenguruka mu turere twose 30 nkuru muti mu baruda bacu n'abaruda kazi n'imirenge 416 ngenda zenguruka nkuru muti noneho n'utugari twose n'imidugudu n'amasibo n'urugo kurundi n'umuntu kuwundi urumva nibyo mugiyemo no kubaka diplomasi mu bubanyi n'amahanga hose ntubibona kuri GPS ejo bundi uzaba umushobora kuza umukandida 2024 azajya mu bazatumira ejo bundi kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu namaze gutangaza kandidatire yanjye ku mwanya w'umukuru w'igihugu cya Repubulika y'u Rwanda kandidatire yanjye ni 001 urumva irazwi ku rwego rw'igihugu no ku rwego mpuzamahanga yarumvikanye cyane nzi kandi umwanya w'umukuru w'igihugu ibyo biri mu itegeko ry'abaruda barayemeye ikintu mbere na mbere kibanza kwemezwa na nyiracyo noneho abandi bakiyemera nyuma kandi bagomba kucyemera kuko ni serivisi yagenewe buri muntu ubishoboye kandi ubikwiriye ubimerita w'umwenegihugu imana idushyigikire rero ndi umufana wawe urumva nyine ukoze umuti yego murakoze cyane turi kumwe kandi murakoze cyane kunshigikira hirya hino n'abandi bose babwire bajye banshigikira imbere mu gihugu no ku isi yose ingune ni kumwe na kuri noza kuri Facebook ngira ngo na mapeji yawe uba washyizeho yego uretse ko aha hose najyaga nkunze kukurikira nkunze kukubona ku mayutube hose ushyiramo amazina yanjye basaga miliyoni ukabibona babikora n'abanyamakuru mpuzamahanga mpuzamakungu b'abaruda babikora urumva njye nka perezida nyaperezida mba mfite inshingano zanjye nkora noneho n'abandi nabo twagabanya imirimo n'abakora ibyo narabibigishije ryose mvuze barikwirakwiza bakarigeza kuri rubanda kuko nicyo bigiye ni nacyo bazobereyemo nicyo n'abatrainings yego yego karara ko zigiye ziza turamushyigikiye yego
murakoze cyane bantu banje kunsigikira hirya hino mu turere twose 30 abantu barimo kunyandikira bose bambwira ngo nkomerezaho mfate imboga maembe nkomeze nyinywe no ukora neza rwose ubundi ubundi nende tubirebe ibindi bize gusoza umwanyuma rizasuza umwanyuma ariko dukemura ikibazo kandi ntitugire inzika n'inzigo n'inzanga no kwihora no kwiyimura byagwishije mukeba wacu mu mutego atazigera yikura mu bitabo by'amateka natwe tutazagwa mutego nk'uwo yakuyemo FPR Inkotanyi uri mu batanu bagomba kuzamamariza kuba perezida wa Repubulika y'u Rwanda kuko kwihora no kuwiteka ntabwo kwihora ari igeno ry'umwana w'umuntu n'ababyigabije bigabije ibihangano bitari ibyabo mu nshingano zabo badukiriye inshingano z'uwiteka niyo mpamvu bibagwa nabi yego yego muvandimwe ibintu byinshi byiza kandi imana dushyigikiye kurashi yego murakoze cyane muvandimwe mukoze cyane mukoze umuti turabashimye cyane yose tugiye kuhuruza amahanga yose mu kurahira kw'abaruda mutege ni mutege ni mutege amatwi yanyu kwisi yose ndi hariye ko birumvikana umuruda mukuru umunyapolitike mwiza w'amahoro uzabashingira kuri konte ya leta nanjye ndabemera ku isi yose mobile office birumvikana yego yego impapuro zitabarika ku isi yose mwarimu mpuzamahanga mpuzamakungu uhuruza amahanga yose tugiye kuhuruza amahanga yose mu kurahira kw'abaruda mutege ni mutege ni mutege amatwi yanyu yego baruda bandi mwese mwese baruda kazi ku isi yose mu migabane yose n'ibihugu byose birumvikana twagera mu kareka ibiyaga bigari ku bw'umwihariko mu Rwanda rw'imisozi igihumbi banyarwanda banyarwanda kazi n'abana bacu n'inshuti zacu bari mu Rwanda mwese mukomere mukomere cyane abanyapolitike beza b'amahoro twarahasesekaye turaje tuvuga utumuti w'igifute w'agatangaza w'akatarabonekaho ku visi yaremwa muri iki kinyejana gishasha n'iki kinyagihumbi gishasha bityo rero twubake umubano mubano mukiremwa muntu dushimangira urukundo ubumwe n'umutekano umudendezo bya rubanda n'uburenganzira bwa kiremwa muntu igihugu kigendere kwitegeka abantu bose itegeko ribarengere cya kimwe nta busumbane nta cyene wacu nta kana ka mama nta kana ka data nta cyanda kuzi ikimenyane ruswa y'amaserivisi y'ibitsina n'indi mitungo byose dukureho skemishezi ibyo byose byagoye ikiremwa muntu tubikureho tuzana imiyoborere myiza imisoro ku butaka tuyikureho gakondo y'abanyarwanda twahawe n'uwiteka ku buntu tutaguze tutanaguranye kuko iyo tugura cya tukagurana yari kuduhenda itaduhenda henze batazavaho bagasoresha n'imvura ngo nawo ni umutungo bakasoresha n'izuba ngo nawo naryo ni umutungo bakavaho basoresha n'imbeho ngo nayo ni umutungo n'umwuka duhumeka bakazatera intambwe bakawusoresha ngo nawo ni umutungo bakavaho bagatera intambwe gusoresha ubuzima ngo nabwo ni umutungo n'urupfu batangiye kurusoresha n'amafaranga y'umutekano ngo utangire utanga y'umutekano kandi umutekano tuwabwa n'uwiteko undi abantu bakirwariza bityo rero bahera ruhande bagusoresha y'umutekano kandi utanza y'umutekano yawe iyo bakwibye cyaba ko kugirira nayo ntibajye bakwishura ntibajye bakuriha ntibajye bakuvura ntibajye bakwitaho ntibajye bakuhindisha z'akababaro bityo rero ibyo ni ibiryabareze umutekano nta nubwo bakuriha bya bindi byawe wibwe cyangwa wabuze cyaba bikurihe cyangwa bazane abo babi itwaye ngo babigusubize baguhe n'indishi z'akababaro bigenda gutyo nka ya mahembe y'imbwa muti wamerezayo nka nyomberi
icyitonderwa gikomeye cyane y'imigabo n'imigambi yacu y'abaruda imana izayidufashemo mu Rwanda muri East African Community muri Afrika no ku isi yose bityo rero dukora umuti abari n'abategarugora abamama bose n'abahungu n'abasaza n'abakecuru dukora umuti.